twongeye kubasuhuza abakunzi ba Deruke. Aka ni kakanya tubagezaho amakuru acukumbuye kandi yizewe mutasanga ahandi. Icyo usabwa gusa ni ukora subscribe ugakora no kuri nzogera kugira ngo amakuru yacu ujye uyabonera ku gihe. Mu minsi ishize twakoze inkuru ifite umutwe ugira uti intambara yo kurwanya M23 nta kizamarira bifuza gukuraho ubutegetsi bito bwa FPR cyangwa ubwa Kagame. Tukaba twifuza gusubiza bamwe mu batwandikiye bagaragaza ko batishimiye ikiganiro twakoze. Chuti za Deruke, muri icyo kiganiro twari tugamije kwereka abantu ko gutegereza umusaruro ku ntambara utagiramo uruhare ari ukwibeshya. Ubwo Chisekedi yagaragazaga ko azafasha abatavuga rumwe na leta, benshi muri bo batangiye kubyina intsinzi n'umukino utararangira. Noneho aho niva na wabivugiye, bamwe bati na Saint Valentin yabaye kuri 14 z'ukwa kabiri 2024 inyenzi ishobora kutazahageza. Ibi byakurikiwe n'abatangiye kwishyira mu myanya. Reka sinakubwira ingabo kuri interineti zirashingwa ndetse bageza naho guha abana amapeti kugira ngo bazashobore kuyobora ingabo z'igihugu. Kuba naravuze ko niyo M23 yatsindwa intambara abizeye ko izakomeza mu Rwanda, Chisekedi na Niva bakabavaniraho ubutegetsi bwa Kagame bakabubaha nta kizabagezaho. Nubwo byabarakaje bamwe mu kantuka, ndongeye mbisubiramo, nta kizabavamo. Icya mbere nshingira nk'uko nabivuze ni ukwibeshya ko hari abazatanga ubuzima bwabo mu nyungu zanyu nta ruhare mu bigizemo. Ubwo Chisekedi yamamazaga yasezeranyije isi yose ko nihagira isasu na rimwe ryongera kuvuga azateranya inteko agasaba uruhushya rwo gutera u Rwanda, ngo ntibisaba no kujyayo, bashobora no kurasa Kigali ari igoma. Ku bakurikira intambara ya Congo, ngira ngo kuva yabivuga byarenze kuba isasu rimwe, ahubwo n'ibice bimwe FARDC yari ifite irabitakaza. Bakunzi ba Deruke, nababwiye ko uruka adafata uhitwa, havamo abantu babifata nabi, nyamara ariko kuri. Kumva ko umuyobozi wabuze ingufu n'ubushobozi bwo kubohora igihugu cye azajya gutera ikindi gihugu byaba ari ukwigiza nkana. Kuva mu ntangiriro z'uyu mwaka wa 2024, nyuma y'aho ingabo za Afurika y'Epfo, iza Tanzania na Malawi zigereye muri Kivu y'Amajyaruguru, aho basanze Abarundi, Wazalendo na FARDC, abantu benshi bari bizeye ko bizamera nk'ibya M23 ya mbere igakubitwa inshuro. Ukuri ni uko kwezi gushize ntaho barabuhuza, ahubwo hari naho batakaje bari bafite imbere yo gutangiza icyo bise urugamba simusiga rwo kwirukana M23 ngo bakayisubiza aho yavuye. Chuti za Deruke, ibi wakurikiye ibibera muri Congo wese yabonaga ko intambara itazoroha na gato. Kubyukira ku maradiyo na za YouTube channel ku mpande zose, abantu bogeza sibyo bizazana igisubizo, sinabyo bibuza abantu bapfa gupfa. Abo nibo mwakagombye kuba mutekerezaho. Naho ibyo gushakisha za views mwizeza abantu ibintu mudafite, mutanafite ubushobozi, birangira byiswe ububeshyi. Hari abanyikomye ngo ndabogamye, simvuga iyo FARDC na Wazalendo barimo guhonda M23. Nagira ngo mbisabire aho byabaye bakabuhuza ahantu, ko mwama ayo makuru nayo nkayasangiza abantu. Ku bakurikiye imikino ya Coupe d'Afrique, mwese mwabonye ikimenyetso abakinnyi bakoze n'abafana kimaze no kwamamara cyo gupfuka umunwa urutoki rutunze ku mutwe. Igisobanuro cyayo ngo ni uko muri Kivu y'Amajyaruguru abantu bicwa isi yose irebera icecetse. Ubutumwa nibyo bwaratambutse n'ubu buracyakomeza gutambuka. Gusa za ngabo z'ikizere kidasanzwe zizafasha abantu gukuraho ubutegetsi bwa Kagame ziratabaza isi yose ngo zifashe. Chuti za Deruke, abaturage baratabaza leta, leta nayo igatabaza isi yose. None se abo yijeje kuzatabara abo bazakuramo iki niba wakagombye kubafasha nawe ugakeneye ubufasha? Ku bwanjye simbo n'ingabo z'Abarundi n'iza Sadeke zabuhuje Congo ngo zikongeraho n'u Rwanda. Iyo Abanyarwanda batavuga rumwe na leta bari kuba bari muri iyo ntambara ku bwinshi, bakaba bazafashwa kujya gukuraho ubutegetsi bwa Kigali najyaga kubyumva. Ariko siko bimeze, ngo bizeye ko hari abandi bazabapfira. Mu kiganiro Patrick Muyaya aherutse kugirana n'ikinyamakuru France 24, yareruye avuga ko Congo ubwayo itihagije mu ntambara na M23 bitewe n'uko na M23 ikomeje kugaragaza imbaraga bivugwa ko ihabwa n'u Rwanda. Chuti za Deruke, none se murumva umuntu nawe utaragira ingufu zibohoza igihugu cye, izo nke afite arizo zakoresha mu nyungu z'Abanyarwanda barwanya ubutegetsi bwa FPR? Byaba ari ukwibeshya. Reka ndangiriza aha mbashimira kubw'ibitekerezo mwatanze, nkaba nizeye ko ibisobanuro mbahaye bibafasha kumva impamvu mvuga ko iriya ntambara yo muri Congo abatekereza ko izabaho ubutegetsi bwo mu Rwanda bibeshya, kuko uwabibemereye nawe ubwe akeneye ubufasha. Nge nari Madine Umutesi, nk'ibisanzwe mukomeze mukore subscribe mukora no kuri nzogera kugira ngo amakuru yacu mujye muyabonera ku gihe.